Halo, halo, halo. Abanyakayo enza Rwamagana Ngoma Gatsibo Mulaho. Ndabashimiye cyane cyane kuba mwaje mungana mutya n'umwanya mumaze hano no kwihangana. Ndabashimiye cyane. Mwakoze cyane. Nari bagiye reka mbanze nshimire abanyamuryango, abayobozi ba FPR bari hano, ariko noneho nongeremo abo dufatanije. Hari imiryango ya politiki, imitwe ya politiki yindi dufatanije na FPR. Abayobozi bayo bari hano, tumaze igihe dukorana, dufatanya, twuzuzanya mu bikorwa byinshi, nagira ngo mumfashe tubashimire. Ubanza hari n'uwagomba kubavugisha nyensi, ariko ngira ngo ntibarabihinduye kubera kwihutisha porogaramu, simbizi, ariko Agnesi Mukabaramba ari hano n'abandi, ariko nagira ngo nibutse gusa ko FPR ifite imbaraga nyinshi, ariko byakongeramo ubufatanye n'iyo mitwe ya politiki bikarushaho cyane. Maze rero bantu ba Kayonza, erega nyine byavuzwe turabaturanye, ibyo tumaze kugeraho ni byinshi. Ndavuga FPR, FPR ayihereye hano mu gihugu imyaka 30, ibyo tumaze kunyuramo, ingorane, ariko byose twabinyuzemo neza, tugeze aheza, tugeze kure kubera mwebwe. Abayobozi baba nibyo, ahantu hose uhasanga abayobozi, ariko kuyobora mwe ntako bisa. Kuyobora Abanyarwanda ntako bisa pe. Kuyobora FPR ntako bisa rwose. Ingorane rero twagiye tuzinyuramo tuzisiga inyuma yacu, ubu turareba imbere gusa, tugeze ku byiza. Ibyiza birenze inshuro nyinshi biri imbere yacu. Irakaza, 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 iraka
murakoz kugira ngo abantu rero bagere ko byiza byiza byinshi by'abantu bifuza ugomba kubaka umutekano umutekano tumaze kubaka ugomba kubaka politiki nziza ireba buri munyarwanda wese nta usigaye inyuma iyo niyo nzira turimo politiki niyo nicyo FPR bivuze ejo bundi ibyo tuzakora tariki 15 by'itora ni ugutora FPR ni ugutora umukandida wayo ni ugutora umutekano ni ugutora imiyoborere myiza ni ugutora amajyambere mbese murabizi gutora bivuze guhitamo ubwo rero tariki 15 ejo bundi kandi ni kera byombi ariko ubwo turi hano tumeze dutya njye ndabona n'amatora yarangiye rero ibyo muvuga by'urukerarugendo iby'abikorera iby'ibikorwa remezo amashuri ibijyanye n'ubuzima ibyo nibyo dushingiraho kugira ngo abanyarwanda bashobore gukora ibyo bashobora byose bigeze kure kure cyane ibyo rero itariki 15 nizigera uzaba ajya gutora mu mutwe ni ukuba utekereza uti ndatora ndahitamo nta majyambere Kayonza rero mureba iri ahantu heza ndetse tuzafatanya nk'abaturanyi tugerageze tugende tuyubaka nuwo ni mwe tugomba gukora twese hamwe byinshi tuzageraho bizaba bishimishije rero ndishimye rwose ndishimye gusukuza kubasaba ngo mutore FPR mu ntore gusa ariko twari tunakumburanye twari tuzi ko twadutukaye tumaze igihe tudahura hashize igihe kinini cyane nk'ibyo rwose ibyo ndabikunda ibyo ndabikunda cyane ibyo bya pya byihuta
ibyo bizakomeze biturange, turangwe no gukora ibyiza, turangwe no kwihuta. Ibyo ngibyo, ibyo aho ngaho. Bantu ba Kayonza rero, reka nongere mbashimire, twidagadureho gato mbere y'uko dutaha, ariko mbarekure kuko mwamaze igihe kinini cyane muri hano, ugomba gusubira, bamwe bavuye kure. Inyuma ho turi kumwe, twumvikanaga. Nta na kimwe kandi nanjye ntacyo muzamburana. Ikidashobotse uyu munsi kizashoboka ejo. Turi kumwe mwese hamwe, mugire ubuzima bwiza, mugire amahoro y'Imana. Mwakoze cyane.